Jeff. Nsubaye. Nara wicaye. Wicaye se ugiye kurara undaririye? Nta muzamu nyine. Nta bitotsi mfite, Jeff. Bagufite byoroshye, byoroshye. Jeff, ntongeye kunkoraho ubwe. Nta kibazo, ngakira. Akira ishuka yoroshye. Ngaryama, nta kibazo. Ese ngo urishuka ngo wirare wicaye? Nta bitotsi mfite, Jeff. Nta bitotsi ufite? Ko waje kuryama? Waje kuryama iki? Ryama na rwego, nta kibazo. Ntawe unyizera? Ese baby, reka nkubaze. Jeff, nta bitotsi Yeah. mfite. Ese twabona tutanyizera? Nta bitotsi mfite, Jeff. Ikibazo mubaze. Twabona gute tutanyizera? Ntawe unyizera? Ese njye nakwizera? Ha? Baby, byoroshye, reka byoroshye, ariko nawe. Jeff, ngende isubira mu cyumba cyanjye niba nibyo. Nta kibazo, nta kibazo. Ngaryama, ryama nusubire mu cyumba, sibyo? Ngaryama. Kanayituye. Ngaryama. Ngaryama. Ryama se. Ryama. Gusa uraryama. Ryama neza ariko ugere ko. Sha, imboga zibona abana sha. Mbe, kamubwira ikintu. Kamyemerere. Mushiki wanjye bamwirukanye ku kazi. Urumva ntabwo afite ahantu ho kuba, sibyo? Rero ubu ari kuva mu rugo, agiye kuza hano tube tumucumbikiye. Mu rugo? Ese ntidufite icyumba cy'abashyitsi? Arakiraramo, hanyuma nabona akazi agenda, sibyo? Menya ikibazo ntabwo ari icyumba cy'abashyitsi. Ni ikihe kibazo? Ese ko cyo ntunguye? Ah, reka ni mushiki wanjye aranzi, nta kibazo bakugiraho. Mwitwara abana gana mbere yose. Ariko nyine twari kumwitegura. Ntabyo kumwitegura, ni Nibaza mushiki ari wanjye. kumushyitsi. Nabwiye ni mushiki wanjye. Sha nyine Ni nkuko wambwira ngo bro ngo raje ngo ndamwitegura, ntacyo kumwitegura. Ibyo Nyine asanze ararya ibyo ngibyo. Akwibaza umwana kuza mu rugo bwa mbere ashaka gusa Aya, kumara. aya, babe. Gusa ndamwakiriza amazi yo kunywa, ese we. Turamutekera umuti, sibyo? Kumva utaha uzajya umbwira, ariko ntuzongere kuntungura. Nta kibazo, babe. Nta kibazo. Love you. Chéri, Hmm? sha ndabona inzara zanjye zisa nabi. Uzi ko ari byo? Uzabibona? Yego rwose. Sha ndashaka kujya muri salon. Ejo tuzagenda, nta kibazo, sibyo? Merci. Ejo ahubwo tuzanasohokera he? Ejo. Iminota ndahita nakubwira. Ambwira ryari? Nyine ni iminota urame ingana. Ndaguherereye amasegonda. Yesu. Si ubwo koko. Tugongeye. Sinzongera uko mubizi. Nta mushiki wanjye uje. Oh, Aliza, karibu. Ni karibu, wakwicara hano. Muri sanga. Mbebe, uyu nguyu rero ni wa mushiki wanjye nakubwiye. Ni mwiza byatari. Ah, ni mwiza se akakurusha? Ntabwo yakurusha. Kumva. Ariko uzi ko ari njye mfite umugore mwiza mu gihugu? Ah, Njye kugira ngo umuntu wenyine. nsinzire neza uyu munsi. Ufite umugore mwiza mu gihugu. Kandi ufite umugabo umukunda. Ntabwo ubizi. Sister, ni karibu, urisanga ni ukuri. Sha rero musanze hari utuntu nari ndimo. Ndaje mu kanya tuganire, sibyo? Okay. Gusa ni karibu. Nagira courage. Babe, mva mubwire. Madamu wanjye namubwiye yuko uri mushiki wanjye. Uri kumva? Umva. Wifata nabi. Nta kundi kubigenza. Mbese nikumbwira ko uri umushiki wanjye. Namubwiye ngo sister wanjye. Kumva? Uri kunyumva? Ntega amatwi. Hanyuma wowe mu gihe gitoya uba umwubaha. Umwubahe icyo akubwiye uzajya kumbabarira, sibyo? Ndakwinginze. Ntabwo Noneho nabishobora. umva, uzabishobora, ndakwinginze, uzabishobora. Noneho nyuma yaho gatoya, mpereza ibyumweru 2 byonyine, nzaba nagushakira ibindi tugende twibanire we mite musiga. Uri kumva? Ndakwinginze, sibyo? Niba siko ngukunda, sawa, uzabishobora. Love you. Ali! Alice! Alice! Oui. Shangwe no tujye guhaha, twatinze. Ndaje. Umbonza neza n'iyo shakoshi yanjye aho ngaho. Iyihe? Iyo ngiyo y'umukara. Twego kuba ukiri kwimakiye se? Shamva tugende usha, twakererewe, tubone uko tuza kwita. Telefone urayifite? Allo? Chérie, bite? Mva nahageze, nese wasohokaza kumfata? Wageze aha nakubwiye? Eh, nahageze. Noneho manuka ako gahanda kariho gafite ama escalier. Ego. Uretse ugera ku gipangu gifite gate y'ubururu, winjiremo, hari indi gate irimo hagati ifite igipangu cy'umukara, urahasanga aho ngaho mo hagati yo muri koridori niho mpagaze, uretse umbona. Sawa. Chérie, ariko noneho ukuntu ukeye muri iyi minsi! Umeze neza? Urakeye sana. Sure. Ukuntu uri sexy. Umva nsubire ko nkoranye. Karibu, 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 karibu. Allo? Iyi chérie na ya mafaranga nayazanye. Mvuye kuyabikuza. Yego. Yego. Yego, nta kibazo. So murakoze cyane. Umunsi mwiza n'akazi keza. Jose! Jose! Ari, sha bino bintu bijyane muri stock. Ngari bashaka njyane mu cyumba, chérie. Baby, ko bangutse se? Si utuntu dukeya nyine. Usizi rwose watuzanye. Ufite akantu? Agaki. Ngaya yararumye nakubwiye. Agaki. Yararumye nakubwiye. Umbeshye. Ngaho mbara kugeza ku 10. 1, 2, 3, 4. Umva ndarushye. Ese wageze 10? Umva ndashaka surprise yawe. Umva 10 narushye. Aya urambeshye, nta nubwo nkiguhaye, urambeshye ntabwo zigize. Rero twigire mu nzu. Ubwo nzayiguhereza undi munsi. Nzayiguhereza undi munsi. Izina rya Yesu. Yesu we. Amafaranga agiye he? Amafaranga nyasize aha agiye he aya mafaranga? Ayiwe. Amafaranga. Shema biki? Nso, Amakuru wiriwe. Ko watinze wiriwe. naje mu kanya nahise niyizira. Naje Ubuze mu kanya. amafaranga agiye he? Amafaranga. Hey. Nzanye amafaranga nyasiga hano mu ibaga none ndayabuze agiye he? Njyewe rwose ariya amafaranga nayamubona yagiye. Amafaranga azanye agiye he? Mabusha ni amafaranga Jose amafaranga yari ari hano amafaranga nafashe. Njye nayamubonye mvuye Njye kugura ntabwo mitiyu rwose. ninjira muri salo. Jose amafaranga arakenewe. Amafaranga nafashe. Njye namwiboneye. Ninjiramo hano. Jose aya mafaranga nonaha nibwo wayanyoherereje. Urumva ndi bubwire umugabo wanjye ngo amafaranga maye agiye he? Jose aya mafaranga nabura ndagukata umushahara, ndagufungisha, ndanakwirukana. Kandi nta mafaranga Ibi ni bitatu. Njye namwiboneye Wambonye ukumva. ntwara amafaranga. Wari urimo uramagura Aya na mitiyu afite n'amafaranga menshi. Ahubwo ashobora no kuba yanabiyabikira. Wari hano turi babiri. Nawe ukajya umbeshya njyewe wigeze ubona Ubu se njye nakubeshyera dupfa iki? Nta mafaranga Namubeshyera ni ukuri nta mafaranga nafashe. Eric arayakubona. Ni ukuri ko Imana nta mafaranga Jose na mitiyu. aya mafaranga nta bisobanuro nasobanurira umugabo wanjye ngo arahuze. Njyewe nta mafaranga nafashe. Ndayashaka, ndagufungisha n'akazi ndakakwirukanaho. Urabyumva? Ni ukuri ko Imana nta Ndashaka amafaranga wowe nonaha. wajya ureka kubeshya kandi njyewe Ndayashaka. ntukajya umenyera. Njyewe nafashe amafaranga ye. Oya umva njye nayamubonanye. Njyewe nta mafaranga nafashe. Umenye ko aya mafaranga Nayamubonanye. nta bisobanuro byayo nabona. Njye nayamubonanye rwose. Wowe wajya ureka kubeshya. Njye nayamubonanye amafaranga urumva njye nayamubonanye. Jose ibintu Shema avuga nibyo. None se twari hano turi babiri. Njyewe wampaye Amafaranga agiye. amafaranga njya guhaha. Nyine naje kuyabona. Naje kuyabona. Ni amafaranga nafashe. Ngwino ufashe ugende ujya kuyazana. Mugende muyazane, mugende Oya reka mubwire ayazane kuko arayafite. Arayafite rwose. Muyazane we amafaranga ntabikizwa n'iki koko. Sheri. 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 Oui. Karame. Ebe. Icyo nashaka kubwira. Nagira ngo ugende kure ya landlord. Mubwire yuko tugomba kwimuka aha ngaha. Sasa kubwira amafaranga tugomba kwishyura. Ndashaka ko tuva mu ino nzu ndabona itari imeze neza. Dushaka indi nzu, sibyo? Dushaka tujya ahantu heza. Sibyo? Ikibazo. Ahubwo se mbere yo kubwira landlord ni gute uhamagara Sheri mushiki wawe akitaba? Sister wawe. Sister wawe. Alice? Oh, sha. Kuva na kera namwitaga Sheri nakanyita Sheri kuva na kera ntabwo ari ubu ngubu ni ukuri. Akantu mbese? Nta kintu nyinze. Sanga nkubeshya se? Ye nkubeshya? Aya. Zino rya bwicanze ukuntu wamuheshe mushiki wawe akitaba. Ntabwo bibaho, ntabwo bibaho. Kwitaba nyine ni uko usanga ugira kwitanwa gutyo. Mbese ko ntakubeshya se? Mwagenda urebe landlord mubwire ko nshaka kumwishyura tukimuka aha ngaha tukajya ahandi. Hano ndabona tutameze neza. Sibyo? Sawa bigenda bwiza. Wowe ko nakubwiye yuko nta kosa nari mugomba gukora. Warangiza nahamagara ukitaba ngo Sheri. Muzikize. None ko uhamagaye Sheri ni gute wowe witaba? Hari icyo bitwaye? Ubwo urashaka kwatsa umuriro aha ngaha? Ntacyo bitwaye. Ahubwo bizamubwize ukuri. Kuri kwiki? Ko dukundana. Njyewe nawe se? Ese turi sister na brother? Dukundana mu ibanga, ntabwo dukundana umugore wanjye ahari. Niba umugore wanjye ahari, ntavuga ngo Sheri. Ntabwo wahamagaye wowe, uhamagaye umugore wanjye. Mbabara ntuzongere gukora iryo kosa zatuma haka umuriro aha ngaha. Ntuzi ukuntu umugore wanjye afuha? Ntabwo bindeba. Ndakwinginze. Kika nimba ushaka kugenda wowe. Nyirukana. Sheri ntabwo nakwirukana, sibyo? Shaka tugumane, ntuzi ko ngukunda, ariko ndakwinginze fasha. Igihe cyose umugore wanjye ari ahangaha nkavuga chérie, wumve ko ari we, nkuko nagusabye kumwubaka umwubaha, sibyo? Ndakwinginze, sibyo? Okay, sawa, ntuzi ko ngukunda. Love.